Nabyutse ngasanga mukuru wawe yagiye, ntabwo waba uzanga yaba yagiye? Hari aho yagiye gato, ariko yambwiye ngo agiye kuza. Ah, ntabwo waba se wamuhamagaye ngo wumve igihe ari buzire, ko twari dufite abashyitsi mu kanya? Iyi tumaze kuvugana, arambwira ngo ashyitse hano hafi, ariko mu kanya araba ahageze. Nibyo? Nibyo. Okay, noneho mu kanya tuba dufite abashyitsi, ndashaka ko nawe yaza kuba ahari kugira ngo tuze gufatanya kubakira. Iyi araba ahashyitse mu kanya, abashyitsi barahashyika, naho ahageze nta kibazo. Okay, ndaza kumuhamagara. Ese ko twategereje ko bitaraza, bimeze bite mwana? Mana, ariko tugomba kuyitegereza irangije gutakaramo umuntu agategera. Ahubwo ndibutse, reka niciye gifeza, araba azamuka vuba vuba. Ndabona baje. Karibu, ni karibu. Waze waze. Karibu cyane. Kuki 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 kuki? Muri sanga bama basanga isengesho muri sanga. Brother, vipi? Komere cyane. Karibu. Yego. Sha, ni karibu. Sasa. Meze mute? Mwana wa mubebi, ndabona atari kuza, ahubwo reka nyuke ndebe uko izamutse. Karibu, ni mwicare mugubwe neza, ni karibu. Koze. Hari indi ntebe, umwanya wicaye nta kibazo. Ni karibu, ni karibu. Turabishimiye. Muri mumeze mute? Nta kibazo. Twaherukanaga kera, ndakubona. Kera rwose, murakaza murakaza. Sha, duherukana kera muri bwa bukwe cya gihe, ariko muri inshuti nziza, mwaramfashije, abantereye, abahageze mwese. Aya, bongeremo n'abaje baje kwivumbira. N'abaje kwivumbira mwese murakaza, ariko nta kibazo. Ubundi ntawe ubukwe se butagiye abavumba bubaho? Hashize inyota nkinabona aha. Sha, usigaye wari mu cyaro heza, bro. Hano hari heza. Yewe se, wakwakiriye abashyitsi nabo, wakira abashyitsi cyane. Urakoze. Aho se uracyagira icupa nka kera? Icupa se amafaranga yarabuze, ariko ntabwo ryabura ryo kwakira abantu nkamwe, namwe murabizi. Amacupa aba ahari, ahubwo icyo kunywa. Icyo kunywa nicyo kibazo se. Ni ukuri ndabishimiye rwose. Mudamu wawe ndabona ari gucya, ameze neza. Reka, ni mu mudamu yagiye, ni murumuna we. Ni murumuna we. Njya mbitiranya rero buriya. Bose barasa. Ni ukubera ko neza. basa, ariko iyo sho zamukinye. Ahubwo nshakira inkwano. Ni ukuri Izo pe. natanze uzisubize. Uru rugo ndabona ngiye rugengo, ndakurahiye. Ni ukuri ni urugendo, ni ukuri. Yashishuye inzobe. Musenge, ndakubona, urakaza urakaza cyane rwose. Adolphe we, nta kintu uribwira se ko natwe bitubikire sha? Njyewe biracyari kure, ndacyiyubaka ndacyiyubaka. Erega buriya mwari mwangurije, buriya mwarangurije no kuyishyura kabisa. Maze igihe nikigera nzakubwira. Okay, ndategereje. Nta kibazo. Ewa, turuka gusura hano urugo kera. Sinzi ko batuye mu busitani bwiza bumeze gutya pe. Hari impinduka byo, umwaka warushize mwinshi habaye impinduka nyinshi kabisa. Tugomba kuza dusura umuvandimwe buri gihe kweli. Urabona yanabaye inzobe. Urinde wowe. Vuba, genda vuba vuba vuba, genda. Ah, uyu niwe muzigo. Icara hari. Icara vuba vuba, icara hano. Muri bande ko murashaka iki? Hasi, hasi. Ese wahantu Icara hasi. nireba? Icara hasi. Icara hasi. Tuzi. Uyu ni wa muzigo nazanye. Ya, n'uyu nguyu. Akanzene rwose na boss. Amafaranga twayariye. Chéri, bite? Baby, ni byiza, amakuru? Ndi ahantu ntazi. Tana hano. Ngo ngwiki? What's wrong, brother? Ibara riragwira. Ando. Sindi bwivuge, si ngombwa ngo nivuge mu izina. Ubu tuvugana umugore wawe ari mu mazi abiri. Nkeneye 100,000,000. Nguhaye iminota 30, waba utarayazana umugore wawe uzamubona ari ibice bice. Oya, ntabwo ndi gukina. Adolphe, murabyumvise, madamu bamushimiye. Rero nk'inshuti dusanzwe dusangira byose, mumbabare mufashe tugarure madamu, mumbabarire rwose, sibyo? Adolphe, urabyumva? Sasa kenshi na kenshi ibirara bishimuta biba bifite imbunda. Rero ha man, nubwo bwose mfite igihagararo man, ntabwo nambaye anti-balles, gira agatwe gato nk'akarindi biguma. Shaka koko ntibyo nkoreye. Mva ngira man, ni ikibazo, ariko ibi sinabyivangamo, njye sinakwiyahura ndeba. Masengesho, brother we, nta kintu wamfasha koko? Reka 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 rwose, njye nari naje nje kwitegera umureka ahangaha rwose. Naje rwose ndiyondorereza ahangaha mu rucabana rwose, ni ukurwaza ukifasha ziriya mbunda zitinya bari ababwire genda batereka reka rwose. Ahubwo reka mbe nanikomereje igihe niba ari nuko bimeze byisi kabisa sha abasaza ntari. Ariko ntabwo ari uko inshuti magara iterana mu byago. Kwinywera icupa ahangaha rwose njye ni urucabana. Ngaho komeza, agenda agenda agenda. Ayiwisha, mwadufashije tugatabara mukuru wawe. Beau-frère, wababwiye kuko wababwiye. Mbabarira, ni ukuri, mbabarira dutabare mukuru wacu. Oya, rekera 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 aho ngaho rwose bro, twe turahari kandi twiteguye kugufasha mu bibazo byose uri bucemo muvandi. Genda ahubwo tugende. Usibye aho ngaho winjye kunyara. Ako kara, ubu koko uricaye, ntabwo wagiye kudutabara? Reka reka, ntibarakubeshye, njye ntabwo nakwigira nawe. Ariko muri bande, muri bande? Amafaranga yanjye urayazanye? Ejo umugore wanjye, amafaranga ntabwo ari ikibazo, ndayaguha. 100,000,000 urazizanye twavuganye? Ndayafite, reka nyaguhe kuri mobile money. Yampe nona mu masegonda nyabone kuri mobile money. Message yaje wayibonye? Message nayibonye, ni Buraka. Yego, ni Buraka. Okay, sawa. Noneho umugore wanjye. We bodyguard, muhereza umugore we. Urakoze. Nta kintu wabaye, nta kintu wabaye chérie, nta kintu wamugize? Ntacyo. Chérie, I love you. I love you too, chérie. Yego, ubu uraho uricaye, ni wowe wakadutabaye, ni wowe ufite ibigango, ni wowe ndeba ufite ingufu, uriyicariye kweri. Amba ubwo ntureba hari ubwo bamuzanye, ahubwo bagize Imana ntibapfireyo, nibaze batubwire ukuntu byabagendekeye. Ari yese ibyo muba mwarihaye, ahubwo umuntu agize Imana ntimuntu apfiriyeyo. Ibyo uvuga ntabyo uzi. Kagira None se inkuru. mwamuzanye? Umva ukuntu bigenza: tujya dusanga bamushimutiye mu kizu kiri aho ngaho, banciye 100,000,000. Cyakoze ndagushimira aba bagabo, inshuti nyanshuti ugizwe mu byago. Abo ubona baza ugasanga inzoga zirateretse, ihene n'ibintu byose, bakaza bakareba. Umva, niba utangiye kunsomera hejuru y'inzoga, reka Inshuti nigende. nkamwe Imana ijya idutembereza, nta kigenda. Akasha mani, mwebwe nimugende mwamwaje no kumutuma abantu gusa.